Nitwa Hope Kajambere nkaba ndi umubyeyi w'abana bane abahungu batatu n'umukobwa umwe aribo Tony Bangali Muheto na Tania kuva 2013 camp ya iDebate itangira buri mwaka naboherezaga muri camp n'ukuri ndabashishikariza kubikora kuko ngiyeho nasanze abana banjye babonye ubundi bumenyi umuntu atabona mu ishuri gusa skills zitandukanye uyu munsi ndi proud y'abo bana aho bageze kandi nzi ko harimo uruhare rwa ziyo camp y'ibintu bize muri camp urugero Tania ariwe mukobwa ari gukora masters kuri James Madison University mu America kandi ndabihamya ntashidikanya ko skills yabonye zo kwandika kumenya kwa applyinga nibyo yavanye muri iDebate yego ku ishuri barabyiga ariko iDebate yabigizemo uruhare noneho Tony we ni architect ari Uganda ari gukora licence ararangiza uyu mwaka iyo ari gukora nka za presentation ku ishuri nzi ko aba afitemo skills za self confidence azi kuvuga akatanga akazi ke rwose nawe wenyine abyizeye ko yabikoze neza kubera izo skills yabonye hari Bangali uyu munsi waracyari no muri iDebate ni regional director muri iDebate agira akazi kenshi ahura n'abayobozi benshi ahura n'amashuri abayobozi b'amashuri kandi ibyo byose nibyo byavanye muri camp ibyo yize ni skills yagiye yigamo bikatuma n'uyu munsi bamuhaye n'akazi muri iDebate Muheto ariwe mutoya ari muri S6 uyu munsi ararangiza ariko n'ubu ngubu yabari bamutoye kuba head boy of his school bamusazemo skills za leadership so murumva ko hari ibintu byinshi abana bunguka mu kujya muri camp ya iDebate Bangali nawe afite licence ye abana bararangije njyewe ni ukuri ndashima camp ya iDebate nkaba nshima cyane Jean Michel Habineza wafashe umwanya wo kugira ngo yite ku bana bacu nkabashima cyane team ye kuko iyo umuyobozi ari mwiza na team ihita iba nziza baritanga abana bari muri vacances bakitanga bakigisha abana bacu ni ukuri ndabibashimira cyane nk'umubyeyi maze kureba ibyo abana banjye bagezeho niba ufite umwana uri from entre S1 na S6 ndagushishikariza kohereza umwana wawe muri camp ya iDebate niba ushaka ko yiga skills zitandukanye harimo leadership harimo writing nta handi uzabisanga atari muri camp ya iDebate